twavuze amazemo y'imyaka itatu bazi gukorera ibikorwa leta yari ikozwe.
wowe soko y'imbabazi z'abanyabyaha n'iy'ihirwe ry'abatagatifu
gushyinga umuyoboke wawe Emmanuel Ndereyimana, dukorere imihango yo kumushyingura, umuhe umugabane w'ihirwe mu ntore zawe, umubohore ingoyi zose z'urupfu, maze ku munsi w'izuka azahinduka imbere yawe abikereye. Bwa Yesu Kristo umwana w'umwami wacu, Imana mu bantu mugategekana n'ubwari umutagatifu, kw'ibihe bihora bisimburana iteka. Bavandimwe, tuzi neza ko uyu mubiri utubereye icumbi kuri iyi si. Umunsi ryasenyutse tukazimukira mu ngoro ihoraho yo mu ijuru, itubatswe n'ukuboko k'umuntu ahubwo yubatswe n'Imana. Tukaba rero duhangayikishijwe no kwifuza cyane igihe tuzatongera hirya y'ubu buzima iwacu ho mu ijuru, niba ariko dusanganywe umwambaro aho kuba dutuje. Koko rero twebwe abakiri muri uyu mubiri turaganya dushenguka, kuko tudashaka kuwucuzwa, ahubwo twifuza kuwambikirwaho kugira ngo uwo mwambaro w'akanya gato uduhindurirwemo ubuzima. Bityo Imana yaduteganyirije ibyo yabaye. Tuzi neza ko igihe tuzaba dutuye muri uyu mubiri tuzasa n'abari ishyanga kure ya Nyagasani, kuko ubu tugendera mu kwemera tutayobowe n'uko tubona neza. Koko duhorana icyizere bigatuma duhitamo kwimuka muri uyu mubiri ngo twigire gutura iruhande rwa Nyagasani, twaba muri uyu mubiri tumushimisha, kuko twese tuzahera Kristo ngo buri wese ahembwe igikwiye ibyo yakoze akiri mu buzima bw'umubiri, byaba ibyiza cyangwa ibibi. Iryo ni ijambo ry'Imana. Yesu aramubwira ati ngezuka n'ubugingo, unyemera naho yaba yarapfuye azabaho, byongeye umuntu wese uriho kandi akanyemera ntateze gupfa. Ibyo urabyemera? Marita ati yego Nyagasani, nemera kuri Kristo umwana w'Imana waje muri iyi si. Iyo ni ivanjiri ntagatifu. How in Imana ngo bayirere
nyagasani agire isengesho ryacu maze amubabarire. Niyo mpamvu tuje kumuturira iki gitambo tumusabire. Urupfu ruramutunguye, agiye ku Mana, ariko arakeneye ko tumubohora. Niba abo yahemukiye akeneye ko amubabarira, akamubwira ati muvandimwe ndakubabariye, muvandimwe ndakubabariye. Aho waba wabereye impamvu yo gucumura, ni umwanya wo kumubwira ngo ndakubabariye, no kumubwira ngo nanjye mbabarire aho nanjye nitwaye neza. Umunsi nk'uyu kandi nyagasani abaje kuduha ubutumwa, akubwira ko uri mu rugendo ugana iwacu ukuri, ugomba guhora witeguye. Manuel aragiye, ejo ni jyewe, ejo ni wowe. Ugomba rero Manuel ko ubutumwa bwo guhora witeguye, ko nawe uzaba kuri isi, kandi ugomba gusanga nyagasani akaguhembera ibyiza wakoze cyangwa akaguhanira ibibi wakoze. Dusabe nyagasani Mana yacu, turakwinginze ubabarire umuyoboke wawe Manuel imbere y'Imana, duturiye iki gitambo cyo kwitwaraho kuri uyu munsi w'ishyingurwa rye, maze niba kirangwaho ubwandu bw'icyaha cyangwa se ubusembwa bwa kamere muntu, ugirire urukundo rwawe, umubabarire kandi umusukure bwa Kristo umwami wacu. Nyagasani Yesu nabane nawe. Imitima yanyu nimuhugukire iby'ijuru. Dushimire nyagasani Imana yacu. Ni koko birakwiye kandi biratunganye, bigomba kandi birimo agakiza ko tugushimira iteka n'ahantu hose. Nyagasani nawe nyir'ubutagatifu, Mana ishobora byose, ugahoraho iteka. Twakomotse ku bubasha bwawe nyagasani, kandi tugengwa n'ubushake bwawe. Ni nawe wategetse ko dutura kuri ubu butaka twahunzwemo, tukabusubizwamo n'icyaha. Ariko twebwe abacunguwe n'urupfu rw'umwana wawe, dushishikariza kuzagera ku ikuzo ry'izuka rye. Nicyo gitumye twifatanya n'urugaga rw'ababoneka n'abatagatifu, duhadikira icyarimwe n'isingizo ry'izina ryawe, tuvuga ubudahwema tuti: Oh
koko n'inkongoro y'amaraso yanjye isezerano rishya kandi rizahoraho iteka, agiye kumenerwa mwebwe n'abandi bose kugira ngo mugirirwe imbabazi z'ibyaha. Ibi mujye mubikora bibe tukivuka kugeza igihe bitagafiriye muri ubuzima. Ni ukuvuga ngo yari umwana yari umwana wumvira yitondaga, mbese ikintu cyose yashakaga gukora yabanzaga kugisha inama avuga ati ikintu gikoreye gute, yabona hari aho bibangamiye akavuga ati reka tujye ububaranye ariko twabanje gushyira twese kuko turi umuryango, kuko turi abana batanu. Ni ukuvuga ngo tugira aho amashuri abanza yayize kuri groupe scolaire Gasano, akomereza Torombone, segonderi icyiciro cya kabiri akaba ariho yagisoje. Mu amyabahanzi nyine na soka rero mu gitondo noneho ariko akunda gukorana ikintu cyose tukamwava kandi yitonze atuje. Ngo icyo ndakumuvugaho yaramaze kurangiza ashakisha imibereho aza kugira amahirwe ayabona ku rubuga ahantu hari mu bijyanye n'inzego z'umutekano, aza kuhakoranyirwamo nyine baza kumufata bamuhamagara aho yari ari gukorera akazi gasanzwe, yari ari gukorera Kamembe, bamuhamagara uwo munsi yahise abimenyesha arambwira ati ahantu nari nakoreye barampamagaye none bambwira ati nzinduke njye ku karere nitegure njye bose nyine mugisha kumbwira ati niba baguhamagara nta kundi ugende, Imana izamukurikire yo uzaze nawe n'umuryango ndetse n'igihugu. Ubwo hari mu mwaka wa 2022 nibwo yinjiye mu nzego z'umutekano, ubwo ndavuga igipolisi nyine, akaba atabarutse yaramazemo n'imyaka 3 baje gukorera ibikorwa leta yari kuzura ngo akaba ari umwana wavutse mu muryango w'abakristo gatolika, akaba yarahawe isakaramentu, akaba yaravutse ku itariki 4 z'ukwezi kwa gatatu mu mwaka w'1996, akaba yarabatijwe tariki ya 27 z'ukwezi kwa mbere mu 1999. Isakaramentu ry'ubukomezwa yarihawe ku itariki 24 z'ukwezi kwa karindwi mu mwaka w'2010. Ukarisitiya ya mbere yayihawe ku itariki 10 z'ukwezi kwa gatandatu 2007.
yitwa Ikora Ibyayo Uburezi, nawe ari hano mu baza kumufasha mu baza kumerekeje nawe baza kumubonamo. Ndumva ubuzima bwe ari ahantu bamurangiriza ibindi tukaza kubikomeza kugira ngo tugeze aho tugomba kumushyira, bityo nakomeza kumusabira mu Nyagasani akomeza kumuha gukora idashira kandi agakira mu mahoro. Murakoze. rero dukomeze isengesho tumusabira tunatura Imana. Iyo bahana umusaza wanjye ntaba yarapfuye, ariko n'ubu ngubu nzi ko icyo wasaba Imana cyose Imana yakiguha. Yesu ati umusaza wawe azazuka. Marita arasubiza ati nzi ko azazuka igihe cy'izuba ku munsi w'imperuka. Yesu aramubwira ati ngezuka n'ubugingo, unyemera naho yaba yarapfuye azabaho, byongeye umuntu wese uriho kandi akanyemera ntateze gupfa. Ibyo urabyemera? Marita ati yego Nyagasani, nemera kuri Kristo umwana w'Imana waje muri iyi si. Iyo ni Ivanjili ntagatifu. Nyagasani tubabarire, Kristo tubabarire, Nyagasani tubabarire. Dusabe. Nyagasani Mana yacu, wowe soko y'imbabazi z'abanyabyaha n'iy'ihirwe ry'abatagatifu, turakwinginga umuyoboke wawe Emmanuel Ndereyimana dukorere imihango yo kumushyingura, umuhe ku mugabane w'ihirwe mu ntore zawe, mubohore ingoyi zose z'urupfu, maze ku munsi w'izuka azahinduka imbere yawe abikireye. Ubwa Yesu Kristo umwana n'umwami wacu, Imana mu bantu mugategekana n'ubwaro mutagatifu, ko ibihe bihora bisimburana iteka. Bavandimwe, tuzi neza ko uyu mubiri utubereye icumbi kuri iyi si. Umunsi ryasenyutse tukazimukira mu ngoro ihoraho yo mu ijuru, itubatswe n'ukuboko k'umuntu, ahubwo yubatswe n'Imana. Tukaba rero duhangayikishijwe no kwifuza cyane igihe tuzatongera hirya y'ubu buzima iwacu ho mu ijuru. Niba ariko dusanganywe umwambaro aho kuba dutuje, kuko rero twebwe abakiri muri uyu mubiri turaganya dushemuka, kuko tudashaka kuwucuzwa, ahubwo twifuza kuwambikirwaho kugira ngo uwo mwambaro w'akanya gato uduhindurirwemo ubuzima. Bityo Imana yaduteganyirije ibyo yabaye. Tuzi neza ko igihe tuzaba turi muri uyu mubiri tuzasa n'abari ishyanga kure ya Nyagasani, kuko ubu tugendera mu kwemera tutayobowe n'uko tubona neza. Koko duhorana icyizere bigatuma duhitamo kwimuka muri uyu mubiri ngo twigire gutura iruhande rwa Nyagasani, twaba muri uyu mubiri Kristo, ngo buri wese ahembwe igikwiye ibyo yakoze akiri mu buzima bw'umubiri, byaba ibyiza cyangwa ibibi. Iryo ni ijambo ry'Imana. Siri mu biganza by'Imana, kandi
arakomeza ati nzi ko azazuka igihe cy'izuba ku munsi w'imperuka. Yesu aramubwira ati ngezuka n'ubugingo, unyemera naho yaba yarapfuye azabaho, byongeye umuntu wese uriho kandi akanyemera ntateze gupfa. Ibyo urabyemera? Marita ati yego Nyagasani, nemera kuri Kristo umwana w'Imana waje muri iyi si. Iyo ni ivanjiri ntagatifu. Hano ubwiza bw'Imana, niba hari ibyaha yakoze atabashije kwicuza, Nyagasani yagirira isengesho ryacu maze amubabarire. Niyo mpamvu tuje kumuturira iki gitambo tumusabira. Urupfu ruramutunguye, agiye ku Mana, ariko arakeneye ko tumubohora. Niba abo yahemukiye, akeneye ko amubabarira, akamubwira ati muvandimwe namubabariye, muvandimwe Emmanuel ndamubabariye. Aho waba wabereye impamvu yo gucumura, ni umwanya wo kumubwira ngo ndakubabariye, no kumubwira ngo nanjye umbabarire, aho nanjye nitwaye neza. Umunsi nk'uyu kandi Nyagasani abaje kuduha ubutumwa, akubwira ko uri mu rugendo ugana iwacu ukuri, ugomba guhora witeguye. Emmanuel aragiye, ejo ni jyewe, ejo ni wowe. Ugomba rero Emmanuel ko ubutumwa bwo guhora witeguye, ko nawe uzaba kuri iyi si, kandi ugomba gusanga Nyagasani akaguhembera ibyiza wakoze, cyangwa akaguhanira ibibi wakoze.
kumenerwa mwebwe n'abandi bose kugira ngo mugirirwe imbabazi z'ibyaha mujye mubikora bibe tuzashobora kubera umwanya urugendo rw'iteka hamwe n'abikira n'umubyeyi kubwira b'Imana yacu hamwe n'abisoza mutagatifu n'amazayi ntagatifu n'abandi batagatifu bose bakuze ibihe byagiye bisimburana nuko hamwe n'abandi bose tukurata na Yesu Kristo umwana wawe. Ubuhamya bw'uyu musore Ndereyimana Emmanuel ni burebure ukubiyemo kuba agiye akiri mutoya. Emmanuel yaranzwe n'amateka meza kandi menshi, haba mu nzego za leta yarasigabarizwamo, haba mu nzego z'umuryango cyangwa mu nzego z'urubyiruko yabayemo, cyane ko yari mu nzego za leta z'umutekano yarakibazwa mu rubyiruko, ariko mu rubyiruko rw'icuruye. Naho nta byinshi navuga, ababyeyi be aho bari, leta yarasigaye ifitemo inshingano aho muri, natwe umuryango dukomeze gukomere kandi tumusabire aho agiye, tumusabire twe guheranwa n'agahinda adutekera agakiri muto. Tuzi neza ko haba hari impamvu z'ibingibi, hari n'igihe dushobora kuza tubasaba. Ndagira ngo dukomereze muri gahunda yo gusezera. Harabanza ababyeyi aho bari, bagende begere iriya foto bayitegereze, bakomereza hariya
hanze ubwo rivuga ababyeyi bakagombye kuba batangiye kuhavuga baragenda bararira hariya bakamarana mu nshingano ze dukomereza hariya hanze noneho tugakurikiza nyuma y'ababyeyi bakurikiraho ba nyina wabo ba se wabo abavandimwe be bashiki be abavandimwe be bashiki be bakuru be aho bari babatumiriye umwete baturetse gusohoka abavukanyi be bashiki be n'abakuru be bayifotoye hari abana babiri yari abese wabo aho bari bahaguruka abana babiri yari abese wabo baza bayatahari dusubire mu byiciro dutegereze umugisha twese dukomere umwana arakiri muto ababaje ariko akora ibyo bigiye urungano yabarizwagamo ari abasore urungano rwe tujya mu myanya yacu nyuma yo kuduha umugisha birasaba ko tuza gucunguza uburyo umwete nyuma y'umugisha igikorwa cy'amafoto cyangwa se cyo gusezera hanyuma umuvandimwe wacu Imana ikamubera gusabira umugisha umubiri we mbere y'uko twerekeza aho uruhukira bwa nyuma ngiye kwihanganisha abaturutse Rusizi by'umwihariko abaturutse Rasaro kuba narahabaye ndetse na Emmanuel yigeze akora muri paruwasi ya Gito mbere yo kwerekeza yahanganishije umuryango mugari w'abapolisi nabo bahoze mu Rwanda bahaguruka rero tukamusabira umugisha natwe twakigisha Imana yacu kuko ibyaremwe byose ariyo bibereyeho tugiye guhamba umubiri wa Emmanuel imbere y'Imana umubiri wagenewe gupfa dusaba Imana izamuzure afite imbaraga imushyire mu mubare w'abatowe izamugirire impuhwe igihe cy'urubanza kugira ngo namara gukira urupfu akire n'umwenda we wose maze asenderezwe ibyishimo bidashira. Dawe nyir'ubutagatifu turagushimira kubera abari hano n'abapfuye kuko washatse kwiyunya kwigendera aba aribo batumye dukoranira hano uyu munsi. Turibuka ko umwana wawe Yesu Kristo mu rupfu rwe rwo ku musaraba yababaye cyane kandi ko kubera ubuzima bwe burushaho imbaraga yemeza ko tuzabaho. Niyo mpamvu bamwe n'abatagatifu bawe bakaba bafite ubuzima muri wowe hamwe n'abatubanjirije tugusaba duhuje ubuvandimwe tugira tuti dawe uri mu ijuru izina ryawe ryubahwe
turizera kandi twemera ko twese tuzazuka mu izina ry'Imana Data na Mwana na Roho Mutagatifu. Emmanuel, imbere y'Imana, abamarayika bakujyane mu ijuru, nugera abaho Imana bakwakire, bakugeze mu murwa mutagatifu wa Yerusalemu, urugaga rw'abamarayika nirwakire, maze ubone ihirwe ridashira hamwe na Lazaro wahoze ari umukene. Nyagasani Yezu n'abana nawe. Ushobora byose nabaha umugisha, Imana Data na Mwana